Rwanda Forum dufite ubutumwa butandukanye tugeza ku Banyarwanda muri iki gihe cya Tour du Rwanda. Icya mbere ni ugushimira abantu bakuru b'abantu bategura amagare Federation. Turashimira aba banyonzi, aba cyclistes babitanze kugira ngo ibi birori bibashe kugenda neza mu Rwanda rwacu. Rero tubazaniye ibintu ubutumwa butandukanye bwihariye ku bakunzi bacu no kubashaka kuba abakiriya bacu. Nuko Rwanda Forum yamaze kwagura uruganda nyuma yo kubona ko dufite ikibazo cyo kutageza amatera ku baturage uko babyifuza, uruganda rwarongerewe. Nyuma yo kongerwa rero rwahise hajyaho na gahunda yo gushaka abandi bantu baduhagarariye. Ubu dufite abarenga 60 mu gihugu ariko turifuza abandi ko biyongera. Ubu muri ino Tour du Rwanda turi gutanga promotion ko umuntu uzashaka kuba umu representant muri iki gihe cya Tour du Rwanda cyangwa kugera tariki 30 azahabwa inzu ye tuzayishyura amezi abiri. Niwa ngo umuntu ushaka gucuruza matera muri iki gihe inzu ye tuyishyura amezi abiri y'ubukode. Hari izindi kondisiyo yaduhamagara kuri za nimero zacu tukamubwira ibindi bintu bisabwa kugira ngo umuntu aduhagararire, ariko ubu hari promosiyo yo kwishyura amezi abiri ubaye umucuruzi wacu wa Rwanda Forum. Indi promosiyo turi gutanga ni uko ubu tumaze kubona ko ubukerarugendo bumaze gutera imbere mu Rwanda na gahunda ya Visit Rwanda, hari amahoteli menshi, hari amapartement. Ubu ni uko twazanye matera yitwa Executive n'iyitwa Super Executive duko ziri kuri standard z'i Burayi. Abantu rero bivugaga ko kugura matera ngo ziturutse China, Europe, ubu bashatse babyihorera kuko u Rwanda Forum yamazaniye matera yitwa Executive na Super Executive ku giciro cyiza kandi zujuje bwa buziranenge. Ubu rero kugira abantu bakomeze bazimenyere ni uko muri iki gihe nanone cya Tour du Rwanda kugira tariki 30 nazo zagabanyijweho 10%. Umuntu wese uzishaka yatwegera, dukorera kuri ba bacuruzi bose baduhagarariye bakaza bakazigura kuri icyo giciro cyagabanyijweho 10%. Sinarangiza ntashishikariza abantu rero bavuri bavuta bafite abacuruzi babiri baduhagarariye, umwe aba mu mujyi hari hafi isoko, undi akaba ruguru ahahoze station ya Marine. Abo bose babegera bakabasaba ibicuruzwa byacu, bakabasaba izo matera za Super Executive na Executive bakabagabanyiriza. Ikindi cya nyuma noneho ni uko uno mwaka utangira kubera ko wagura uruganda n'iki twagabanyije ibiciro. Rwanda Forum yagabanyije ibiciro, nicyo kintu nzi mu Rwanda cyabaje kugabanya ibiciro muri ibi bihe bitoroshye. Ubwo nibwo butumwa naha Abanyarwanda rusange n'Abanyarubavu muri rusange.